Mwaramutse mwiriwe, nishimiye kubabwira ko ikiganiro cyacu cya mbere cya burakeye twakibagejejeho live hano kuri YouTube. Kuba kitarabashije rero kugikurikirana, mushobora kugisanga hano kuri iyi link. Nimubure rero gukora subscription kugira ngo muzajye mugezwaho izindi video zose muzajya mugezwaho live, hazaba ari kuwa mbere, kuwa gatatu no kuwa gatanu. Ndabashimiye kuba muri kumwe natwe, na ubutaha. Ciao.